Oh, ni byiza cyane amafilimi araje urufaya. Nariho nindi turiho dukina ubu ngubu ntirarangira ariko bazayirebe niyo numuriro none hiragurumara. Iratwika. Iratwika ubu turatwika tukazamuka tugatwika tukamanuka tugatwika tugasubira mu mpande tugatwika turatwika gusa. Filme nyingi y'igihuru ni filme nziza cyane, filme nyarwanda ifite inyigisho nyinshi kandi zikomeye z'ubuzima bwa buri munsi. Role yanjye rero mba ndi umukobwa uba waratoraguwe n'umumama bashaka kunyica ariko mama arandinda. Narabitekereje mbona yuko inkuru yanjye nayita inkingi y'igihuru. Burya umuhanzi ntago avuga ikintu ngo ahita agihishura ahubwo arazimiza, ariko mu kuzimiza ari kwigisha.